Bino birayi nabisize ikirungo cya ya sosi duheruka gutegura muri ya video iherutse. Niba utarabonye ya video ibanziriza iyi ngiyi, wabanza ukayireba, noneho tukabona gukomezanya guteka iyi sosi, guteka kino kirungo. Niba utarabonye video y'ubushize, reba muri comment harimo link, noneho ubanze uyirebe ubone kuza kureba n'iyi. Ku isafuriya yamaze gushyuha, ngiye kongeramo amavuta, ndashyiramo ibiyiko 4 binini, ibiyiko 4 binini by'amavuta y'ubuto, noneho ngiye kuyateka nyareke abanze ashye. Amavuta namara gushya, ndahita nshyiramo ya sosi. Harimo umuriro mwinshi, ngiye kubanza kuzimya nkomeze nsukemo uko nguko. Noneho nari ndi gusukamo bikajya bitaruka kubera ko hari harimo umuriro mwinshi. Ndabanje ndazimya kugira ngo ino sosi yose nyimariremo. Hanyuma rero ikintu ngiye guhita nkora, ndahita nshyira ku muriro n'ubundi mwinshi, ngende mvanga uku nguku. Iminota 5 ya mbere ndashyira ku muriro mwinshi ngenda mvanga. Nibitangira kuzamuka kwa kundi biba bigiye kubira, kwa kundi biba bigiye kuzamuka kubira bigenda bitaruka, ndahita ngabanya umuriro. Uku nguku byatangiye gusa n'ibibira n'ibitogota, birimo biragenda bitogota. Hanyuma noneho ikintu ngiye gukora, ngiye kongera ngaragure mbivange ukuno biri kugenda bitogota, ngenda mbivanga cyane, mbivanga cyane. Hanyuma noneho nindangiza kubivanga gutya nk'amasegonda nka 30 mbivanga, ikintu ngiye gukora, ngiye guhita mbipfundikira. Ndabipfundikira iminota igera kuri 20 ku muriro uringaniye, wa muriro udatuma bizamuka cyane bigenda byitera hejuru, umuriro uringaniye, iminota 20. Turaza kugaruka nyuma y'iyo minota. Ya minota yacu yamaze gushira, noneho mu kugira ngo ntaza kubipfundura bigataruka bikantarukira cyangwa se bikanduza n'igikoni, ngiye kubanza kuzimya umuriro mbone kubipfundura. Umuriro ngiye kuwuzimya, hanyuma noneho nindangiza mpite mbipfundura bitakiri gutaruka. Murabona ko ikirungo cyacu kirasa n'igitangiye kugenda gifata. Mbere tukiri guteka, tugitangira guteka, byasaga nk'ibirekuye, ubona ari isosi irekuye, noneho biri kugenda bifata. Hanyuma mpise nongeramo umunyu mukeya, noneho mpite nshyiramo n'utubabi twumye twa thyme. Kubera ko muri ino sosi nari nashyizemo urusenda, ntabwo ndi bushyiremo black pepper. Iyo utakoresheje urusenda ushobora kongeramo black pepper. Utu rero nongeyemo ni utubabi twumye twa thyme. Ngiye noneho kubivanga gutya, umuriro nawujimije ntabwo biri kwaka. Hanyuma noneho mpite nongera mpfundikire iyindi minota nk'10 ku muriro uringaniye. Tugaruke turebe cya kirungo cyacu, n'ubundi ndongera nzimye umuriro mbere yo kongera gupfundura. Murabona noneho ko ikirungo cyacu cyafashe, isosi yagabanutse, yabaye nka 1/2 cy'iyo twakoresheje. Murabona ko noneho ari ikirungo gifashe. Hanyuma rero iki kirungo ushobora kugikoresha usiga ibirayi, ushobora kugikoresha mu guteka amakaroni, spaghetti, ushobora kugikoresha mu guteka imvange y'ibitoki, imvange y'ibirayi, ushobora kuyikoresha nka sauce pizza. Murabona ukuntu ikirungo cyacu kimeze. Nizera rero ko mwabikunze kandi mwabonye ko bitagoye cyane. Tuzasubire ubutaha. Bye bye. Mwibuke gukora share, gukanda like ndetse no gukora subscribe ku bantu bashyashya. Njye nitwa Afia mu Rutasibo.